Yesu nashimwe cyane bene data nongeye kubasuhuza kandi nanone bahikaze muri uyu mwanya mwiza twadusangira ijambo ry'Imana ijambo ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro mukakigezwaho nanjye ineza John dushimiye n'ubundi Imana iduhaye umwanya mwiza wo kugera ku ijambo ryayo ni ukuri Uwiteka wabikoze nahabwa icyubahiro rero reka dusenge Imana noneho tujye tuganira ijambo ry'Imana turagushimiye Imana yacu kandi mubyeyi wacu mwiza tugushimira none uyu mwanya twongeye kubona kuba imbere yawe kuba ijambo ryawe ngwino tuganirize kuko ari wowe ujya ubumbura ikiganza ugahaza kwifuza kw'imitima yacu no muri kano kanyuzi iby'imitima yacu ikeneye biciye mu ijambo ryawe mucunguzi mwiza twongere twakire guhembuka twongere twakire ubuzima mangira neza hanyuma umwuka wera usobanura neza umwarimu mwiza twahawe umufasha mwiza twahawe aze atuganirize dusobanure kurushaho mwami ndatura hishurirwa biciye muri ino jambo reka ntibi bisanzwe ahubwo mana ubushake bwari bwo bugaragara mwami w'abantu urakoze mbisabye mu izina rya Yesu Kristo amen. Ikaze muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya mbere cya Samweli tuza kuba dusoma ibice 12 turasoma n'umurongo wa 14 wonyine haravuze ngo icyama mukubaha Uwiteka mukamukorera mukamwumvira ntimugomere itegeko rye mwebwe n'umwami wanyu ubategeka mugakurikira Uwiteka Imana yanyu dusome nanone uyu murongo haravuze ngo icyama mukubaha Uwiteka mukamukorera mukamwumvira ntimugomere itegeko rye mwebwe n'umwami wanyu ubategeka mugakurikira Uwiteka Imana Uwiteka nashimwe kandi nahabwa icyubahiro ubwo ari no jambo turimo tugenda tugana ku musozi nyinshi tumaze iminsi tuganira n'igishije ivuga ngo nk'umukristo ukwiye kumvira ubushake bw'Imana Imana bibashe cyane bene data ryango byibutse yuko iminsi yize mara iminsi igoye ku buryo abantu bafite ibintu bitandukanye bayobora bafite ibintu bitandukanye bumvira bafite ibintu bitandukanye bagenderamo Imana bibashe cyane ariko umukristo mwiza umukristo ukwiriye mu maso y'Imana umukristo nezeza Imana nuwumvira ubushake bw'Imana nuwumvira icyo Imana ishaka nuwumvira amabwiriza cyangwa se ugendera mu murongo Imana ishaka suko ibikugerageza bitazaza suko ubishaka gukura muri uwo murongo bitazaza ariko icyiza nuko umaramariza kumvira ubushake bw'Imana Imana bifashe cyane niyo mpamvu muri kano kanya mwene data kwifuriza ngo ibyo waharanira byose ibyo wabaranira byose uwo wumva wifuza kuba we mbere na mbere wifuze kuba uwumvira ubushake bw'Imana hari ijambo rikomeye kandi nkunda cyane ri muri yo rivuga ngo dore ko wa Uwiteka nibwo bwenge Imana bifashe cyane igihe cyose wumvira Imana igihe cyose ufite muri wo kumvira Imana ubu udasanzwe mu maso y'Imana igihe cyose ufite kumvira Imana uburi umuntu w'agaciro mu maso y'Imana ngo kandi kuva mu byanjye kukujijuka igihe cyose utandukanye n'ibya kera igihe cyose mwe guhindura icyerekezo imbere y'Imana ugaragara nk'umunyabwenge udasanzwe kuri dosi Imana idufashe cyane rero kumvira ubushake bw'Imana ni iby'agaciro ku mukristo kubarizwa mu rusengero kubarizwa mu itorero runaka ntibivuze kumvira ubushake bw'Imana ahubwo igikwiriye cyangwa se kigaragaza icyo Imana iha agaciro ni umutima wumvira Imana hariya duhari kugira ngo twubahirize cyangwa se dukore guterana kwera tuhamenyere amakuru y'ijuru tuhamenyere ibyo Imana idushakaho ariko kumvira ubushake bw'Imana ni ku ruhande rwawe kumvira Imana ni ku ruhande rwawe ntabwo umushumba wawe azatuma wumvira Imana ahubwo wowe umwuka wera mwemerera gatuma wumvira Imana Imana idufashe cyane niyo mpamvu nakwifuriza ngo muri kano kanya wifuze cyangwa se kibe cyifuzo kijye kibe cyifuzo cyawe cya mbere ubuzima bwe bwa buri munsi wakwifuza gukomera wakwifuza kuba umuntu udasanzwe wakwifuza kuba uwo wumva wifuza kuba we ariko mbere na mbere wifuze kumvira ubushake bw'Imana Uwiteka nadufashe ijambo dusomye ryatubwiye ngo icyama mukubaha Uwiteka mukamukorera mukamwumvira ntimugomere itegeko rye mwebwe n'umwami wanyu ubategeka Imana ivaje cyane mugakurikira Uwiteka Imana icyambere icyama mukubaha Uwiteka iki ni ikintu cya mbere gikomeye dukwiye kuba dukora kumvira Uwiteka cyangwa se kubaha Uwiteka twasanze ko kubaha Uwiteka ari bwo bwenge kubaha Uwiteka kwawe bizatuma ubasha kuba umunyabwenge kandi umuntu udasanzwe ubashe gutsinda ubashe kunesha ubashe gukomera ubashe kuba icyitegererezo ubashe kuba umuntu udasanzwe mu maso y'abandi icyo ni icya mbere
icyakabiri mukamukorera, icyakabiri ni ugukorera Uwiteka, ni ukuvuga ngo ugakorera mu bushake bw'Imana, ugakorera ugakora icyo Imana ishaka gukora, ukaba ari cyo ugenderamo. Icyagatatu mukamwumvira, ntimugomere itegeko rye. Icyo ni ikintu gikomeye, tukumvira Uwiteka, tukumvira ubushake bw'Imana, hanyuma ntitugomere amategeko cyangwa ntitugomere ibyo yifuza ko dukora, Imana ibashe cyane. Ikindi kintu gikomeye ni ngo mugakurikira Uwiteka Imana yanyu, tugakurikira havuze ngo ntimugomere itegeko rye, mwebwe n'umwami wanyu ubategeka, mugakurikira Uwiteka Imana yanyu. Tugakurikira Uwiteka cyangwa tugakurikiza ibyo adushakaho, nibyo bikwiriye umukristo mu gihe nk'iki ngiki. Kuko igihe cyose utazumvira ubushake bw'Imana, byanze bikunze uzaba ufite ikindi kintu urimo wumvira, uzaba ufite ubwami wundi urimo ukorera. Ariko kumvira ubushake bw'Imana, kumvira icyo Imana ishaka, cyangwa se kumvira icyo Imana igambiriye, cyangwa se kumvira inzira z'Imana, icyo gihe ugaragara nk'umukristo, cyangwa se ugaragara nk'uri mu ruhande rw'Imana. Ariko igihe utari mu ruhande rw'Imana, uba uri mu ruhande rw'umwanzi w'Imana. Uri mu ruhande rw'umwanzi w'Imana. Imana idufashe cyane. Rero ndakwifuriza nshuti y'Imana, kugira ngo wumvire ubushake bw'Imana, wumvire icyo Imana ishaka, ari wo murongo ugenderamo. Kuko ibyo ngibyo nibyo bikwiriye abakristo, nibyo bikwiriye abamenye Imana, nibyo bikwiriye abakiriye Kristo, nibyo bikwiriye abizera. Nuko twumvira, nuko tugendera mu murongo w'ubushake. Nicyo numva nkwifuriza, yuko waba wumvira ubushake bw'Imana, waba wubaha Uwiteka, waba ugendera mu murongo Imana igushakamo. Igihe cyose ugaharanira yuko Uwiteka adatukwa, Uwiteka adateshwa agaciro, ahora n'icyubahiro. Ariko kumwakira mu bugingo bwawe, cyangwa se kumumenya aho uri, uhari nka ambasaderi w'Imana, kugira ngo ubashe kumugaragaza. Kuko birivuga yuko turi inzandiko, turi umunyu w'isi, turi amatabaza. Ni ukuvuga ngo aho uri ugaharanira yuko uba urumuri, ugaharanira yuko uba usomaho ibyo, cyangwa se ugaragaza Kristo, uba umubahisha. Imana idufashe cyane. Rero ndakwifuriza mwene data, kugira ngo uharanire kubaho Uwiteka ndetse no kumvira ubushake bw'Imana, nta kabuza Imana izakugirira neza. Reka dusenge Imana bwa rino jambo, hanyuma Umwuka Wera twahawe, umwarimu twahawe, ubufasha twahawe, ujye ubasha kutuganiriza, ujye ubasha kudusobanurira birenze, aze aganirize buri mutima wose wumvise rino jambo muri kano kanya. Mana yacu, Mana ikomeye, turagushimiye kubwa rino jambo duhaye ibyiringiro bizima. Reka udushoboze Mwami w'abami kukubaha, reka udushoboze ibyiringiro bizima kukumvira, reka udushoboze Mukunzi mwiza kugendera mu mategeko yawe mu izina rya Yesu Kristo, reka udushoboze Mwami wanjye mwiza kukurikira no gukurikiza ubushake bwawe. Bana mwumvise rino jambo, umwambike imbaraga, umushyigikire, umukomeze, umwambure. Bana nziza, uhereye kano kanya niwe wumva ijambo ryawe, yakira imbaraga zo kuresha ibyamureshaga, bigatuma utabasha kugendera mu bushake bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Mwami w'abami, gukora kwawe kugaragare ku buzima bwiwe. Urakoze Kristo mwiza, bisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Umugisha w'Uwiteka atakomeze iwe mu buzima bwanyu. Mwakoze kuri iki kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro byizweho nanjye Ineza John. Imana ibagire neza kandi ibiteho muri byose, iganze mu buzima bwanyu, kandi bashoboze rwose kwiyumvira no kugendera mu bushake bwayo. Hanyuma ndabifuriza kugira icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha w'Imana muri byose. Shalom, shalom.